amakuru y'ibizamini atangwa n'uhagarariye ibizamini boherejwe na REB kuri uyu w'akarere bariwe ubaza rero. Amakuru yihagarikwa rya staff yose cyangwa abakozi bari bahagarariye centre d'examen birukanwe muri college y'abadivantiste bigitwe yamenyekanye kuri uyu wa kane, aho inkuru yabaye kimomo byavuzwe ko uhagaritswe ku ikubitiro ari uwitwa Ndayambaje Emmanuel waruhagarariye iyi centre d'examen. Ubwo twamuvugishaga kuri telefone ngendanwa yabanje guhakana ibyaya makuru avuga. Amakuru y'ibizamini atangwa n'uhagarariye ibizamini boherejwe na REB kuri uyu w'akarere bariwe ubaza rero. Gusa umwe mu barimu utifuje ko amazina yashyirwa ahagaragara ndetse akanadusaba ko ijwi rye ryahindurwa yadutangarije intandaro y'ihagarikwa ry'aba bari bayoboye iyi centre d'examen. Ndi umurezi ariko ntabwo ndi muri surveillance. Batanze ibizamini noneho bishyira abanyeshuri bose batayibonye. Ubwo bivuze ko umubare w'abanyeshuri niwo wabaye mwinshi, menya ko batanze umubare nabi, haza ibizamini bikeye. Uwari uhagarariye centre d'examen yafata umwanzuro ko bajya gufotoza muri centre nyine kari aho ngaho hafi yitwa Byenzeni. Noneho ubwo polisi niyo urumva bagomba kwifasha polisi ko nyine ikabaherekeza. Polisi rero igezeho irimo nyine bajyana ngo bajye gufotoza, niyo yaje itanga amakuru nyine harimo mu zindi nzego zigiye urumva hari nk'akarere, bafata umwanzuro ko staff yose urumva irimo harimo DT ahari n'abandi bari bafatanyije urumva ari babiri ahari. Ubwo na gatatu barasezererwa bahita bazanamo abandi bashyashya. Ku ruhande rwawe nk'umwe mu barezi by'umwihariko unakurikiranira hafi itangwa ry'ibizamini, ubona iri kosa ryabaye rikomeye ku buryo ryakabaye rihagarika aba bantu? Njye ku bwanjye iri kosa ndumva ntabwo rikomeye cyane, kuko wenda uretse ko uhagarariye centre yabaye afite umwanzuro atabajije izindi nzego zimukuriye, yari buvuge akaka uburenganzira akajya gufotora nibaza ko aricyo wenda yaba yazize, kuko ibizamini kuba bikeya ntabwo we nk'umuntu uhagarariye centre ari ikosa rye. Ikosa ni iry'abayobozi batanze imibare nabi ku banyeshuri babo, nibaza ko nta kosa afite ku buryo bahita bamwirukana gutyo shishita abona. Usibye kwirukanwa muri buno buryo, hari ikindi kintu ajya akurikiranwaho iyo habaye ikosa nk'iri? Nta kindi. Nk'abarezi ibi bibasigiriye isomo? Nk'abarezi isomo ridusigiye ni uko hajya harebwa abanyeshuri bagiye kujya mu bizamini bya leta, hagatangwa imibare nyayo y'abanyeshuri bazakora ikizamini cya leta. Noneho na minisiteri ifite uburezi mu nshingano zayo igateganya ibizamini bizakwira abanyeshuri bazitabira. Ibyo ni ukubikangurira ubuyobozi bufite mu nshingano zabyo, abayobozi b'ibigo n'abana bavuye mu mashuri, kuko igihe umwana ava mu ishuri kuri wa munsi ikizamini akaba yagaruka kandi ntarwa wamubuza gukora ikizamini cya leta. Nibaza ko n'iryo kosa rishobora kuba ryarabayeho uko mbitekereza. Ariko nanone nk'umuntu wari ukuriye centre d'examen yakagombye kuba yaracekinze imibare nyirizina akayimenya. Urumva n'iryo kosa niba muri ryabayeho ariko rikimara kuba nawe wenda uretse ko yahise yikomwa shita abona, ariko hakagombye kurebwa ngo ikosa niye nijye mu by'ukuri cyangwa ikosa n'iry'abayobozi b'ibigo batoheje imibare kugira ngo haprintingwe ibizamini bingana n'abana bazakora. Aya makuru kandi yongeye gushimangirwa n'umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'uburezi ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye Isaac Munyakazi. Hari amabwiriza ajyanye n'ibizamini bisaba ko abantu bagomba kuba bafitemo kwitwararika mu nshingano zabo, kuko iyo hagize umuntu ubigiramo uburangare niyo bwaba buto bigira ingaruka ku bizamini. Niyo mpamvu iyo hagaragaye rero ko hari umuyobozi wahawe inshingano zo kugira gukurikirana ibizamini bya leta nabikore neza arasimbuzwa. Yarasimbuzwa, ntabwo kwirukanwa rero si icyo bivuze. Yarasimbujwe kuko byagaragaye ko afite uburangare mu nshingano yahawe. Iyo bahawe ibizamini bajya ubona ko
mabara bakamenya imibare yabo bagasimira ko byakiriye urumva ariko bakasinya gusa nyuma bikamenyekana n'abamaze kwinjira mu cyumba cy'ibizamini ntabwo tubyihanganira. Ubusanzwe iki cyari cye kizami bari bagiye gukora cyari cye kizami bari bagiye gukora ariko ibyo byabaye ejo ntabwo ari ejo byabaye ejo byabaye ejo ikizamini cya mbere cyari gikozwe basanga harimo shoteji y'impapuro amahirwe ni uko hasi aho ku masantire yaba hari ibindi biba biri standby bishobora guhita byifashishwa vuba vuba naho ubundi aba yarakoze amakosa bigatuma atanga imibare itari yo bisaba ko habaho kuzana ibindi by'inyongera urumva yataba yarabivuze mbere n'ibizamini igihe baba baratakiriye ngo ako kantu gahise gakosorwa niyo mpamvu bitatuma uburangare. Ibi ntabwo byateje ikibazo no ku bindi bizami ku kuba hari hohererwa umubare muke w'ibizami se buriya tuba twarabyiteguye haba hari za envelope z'inyongera ziba zishyizwe ahantu nko muri buri karere haba hari ahantu dufite kodineta ku rwego rw'akarere rw'intara ku buryo ahita akora intervention ya vuba vuba kugira ngo aho bigaragaye ko bishobora kuba bike ahita azana ibindi ariko biba bigifunze by'inyongera ku bindi rero bijya kugomba gukurikiraho urumva aho byahise bigaragaza ko imibare yabo ituzuye duhita tujyana n'ibindi by'inyongera byasigaye bikoreshwa muri ibi bizamini biri imbere nta kibazo. Ahangaha abakuwe mu nshingano ni bangahe? Ikibazo si umubare waba ari bo, hari ubibazwa mbere, ubibazwa n'uba ushinzwe kwakira ibizamini ushinzwe iyo santire, ntabwo bibazwa benshi kuko buri wese afite inshingano ze. Uwo rero uba ushinzwe gukurikirana ibizamini byakiriwe, gukurikirana ko byakozwe, kubipakinga, agatanga raporo y'uko byagenze aho, niwe ubazwa ikijyanye n'icyo kibazo cyabaye. Ni nawe wavanwa muri iyo nshingano kugira ngo dushyire n'undi wabikora neza kurushaho. Biba bibaye harabaye inama zitandukanye kugira mbere y'uko umunsi nyirizina w'ibizamini ugera tuba twarakoze imyiteguro n'abazahagararira ibizamini, abo bashinzwe kureberera amasantire, abakurikirana ku rwego rw'akarere nka kodineta y'ibizamini, bahura n'abakozi ba REB ababishinzwe, amabwiriza aba yanditse yaratanzwe, bahita bisaba ko abantu babikorana umutima umwe kandi bakabishyiramo rwose, bakabishyiramo ubunyangamugayo bakabikora. Harimo amakuru ajyanye no kuba hari bamwe mu banyeshuri baba batangiye kugaragarwaho ikosa ryo gukopera ibizami. Ibi ngibi Minister Isaac Munyakazi yabiteye utwatsi. Umwanya tuba twarafashe turahugura, dukorana nabo inama, tutegura ibyangombwa byose kubera uburangare bw'umuntu umwe akaba yatuma haza kukato tutaba twifuza, ntabwo ari byiza. Gusa dushima ko muri rusange n'ibyo bibazo nta hantu henshi tunanabyumva, bigaragara ko atari ibintu twavuga ko byacitse. Ni ikintu cyari gishingiye ku muntu umwe utakoze byose ugomba gukora neza, niyo mpamvu tutabyihanganira kugira ngo dutange dusome no ku bandi. Ariko ntabwo ari ibintu biri twavuga ko biba ahantu henshi cyane, biri kuba nabyo turakurikirana umunsi ku munsi, isegonda ku isegonda. Turi kubona amakuru y'ahantu hose abana bacu bari gukorera ibizamini, ku buryo n'ikibazo cyaba gihita kibonerwa igisubizo ako kanya. Minisita, urebye ku mbuga nkoranyambaga haragaragara amafoto atandukanye y'abana batunga agatoki ko bagiye bakopera muri itangira rya bino bizamini,
hari imibare mwaba mufite yaho zino kese zaba zaragaragaye bwo nabo hano bwizo raporo ndazibona nabwo twe ukura raporo ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ko abakora raporo zacu nabwo bakoresha izo mbuga bagira inzira babinyuzamo bakaduha amazina bakaduha n'ibimenyetso ibyo byose ntabwo turabona ni nawo mpamvu uyu munsi tuvuga ko nta kesi n'imwe iraba abo rero babinyuza ku mbuga nkoranyambaga sinibaza aho ntabihera nina nabivugaho kuko ntabwo ari bwo buryo twe tubonamo amakuru minisitiri reka tubashimire cyane murakoze murakoze.